munsi gusa ubundi iyo nubundi byatangiye kwanguka ibintu by'imanuka sino uyu munsi wonyine ko cyane ujye uvuga ko ari n'umuzimu by'imanuka hangaha ari amanuka umuzimu akarenga kaburimbo akajya pfyo ngiye mu bihoro cyane akaba amanukira ubundi amanukiraga hano hamanuka umuzimu yego BTN TV bindi sura naringize ngo amuzima araje nimanuka yabaye kugita munsi cyo kuri uyu wa kabiri urenza hazwi nko mu Kanogo werekeza Rwanda X aho imodoka ya Toyota mu bwoko bwa Land Cruiser yari ifite plaque RAD 120 avuga ko yaraturutse kimihurura yerekeje Gikondo ngo yagera hano arenze mu Kanogo akaza gutribwaho ni kamyo yatumye atakiribura akagonga brodire agahita gonga no kamera ya polisi ikaranduka ndetse ikanangirika mu buryo bukomeye imodoka igashinga ubwa mene mu muhanda rwagati ariko kubwa amahirwe pasteur warutwaye imodoka akavamo nta gikomere yemwe avuga ko nta nurugingo arimo kubabara taze yumva viane narive kukimihurura narive kukimura gikondo nadepashije igikamyo nidepashije niba narodresheje nkubita kuri brodire nkubize kuri brodire iriterura ngiye kubona na ngonze kiriya cyuma ki cyakamera nibyo nabonye ndariye nyene urateka umuntu kwabitewe n'ikinyirize nuko nagonze brodire ko nta mwizoga se ko nta mwizoga nini brodire nagize buryo igikamyo na nuko iyo brodire niyo yahereye ko ituma ngira dezekilibre nyine kandi n'icyo cyuma kumbe nakigezeho nacyo iyo kitaba hafi wenda nari kwirwanaho nkagaruka mu muhanda umuntu ntiyavuga ko wenda wabaga wirukaga oya ntabwo nirukaga kandi hano hari ibyuma bipima umuvuduko kuri ubu urumva umeze ute muri wowe ntabwo wakomeretse oya ntaho nakomeretse n'aya maraso ni umuntu wamvanagamo wakomeretse ariko njyewe usibye aho umukandara wagize cyane iburyo ariko ndumva nta kibazo urongera kwibutsa amazina Sengiyumva Jean Marie Vianney Docteur Pasteur mu rihe torero asanzwe chrétienne y'i Kigali ariko ku idosiye yo muri leta ni centre missionnaire évangélique au Rwanda mwihangane Pasteur yakoze iyi mpanuka ibaye mu gihe cy'umunsi umwe n'ubusanzwe Rwanda X habereye impanuka y'imodoka ebyiri ibyo abaturage bavuze ko uyu muhanda Rwanda X Nyabugogo ngo ushobora kuba urimo icyo bita Nyabingi wasanga ari abanyogokuru umuzi muri uno muhanda kuko uyu muhanda mbamo n'udasengeye sinzi bwakwira nta kintu kibaye sinzi pe sinzi ukuntu byo bimeze umuzi muri Rwanda X urazimara urazimara kabisa oya uyu muhanda menye urimo rukuruzi ukurura imodoka ari ku zindi ngo zibigongane ye ndumiwe mbonye iyi ngiyi ibyikoze turutse inyuma indi yafurennye feruje zitaratanga uburenganzira araza aramugonga ubu si ni ibiki ahubwo twicungire ndabona kusida ziri Rwanda gisa atari amahoro yewe ibi kandi byongeye gushimangirwa n'umwe mu baturage uvuga ko muri uyu muhanda atari yo mpanuka ya mbere ihabereye ngo dore ko hari na moto yigeze gushyiga kongoka igahinduka umuyonga akavuga ko ngari kanini impamvu y'ibi ngari umuzimu w'umukobwa ukunda guturuka mu bice bya ruguru akambukiranya umuhanda we bafata nk'intandaro zimanuka zibera muri uyu muhanda akavuga ko ngo bakagombye gusenga abafite imyizerere yo gusenga ngo naho ubundi uyu muzimu uzateza impanuka zitari nkeye byashoboka ko uyu muhanda ushobora kurimwa amagini rwose kuko si gusa ubundi iyo nubundi byatangiye kwanguka ibintu by'impanuka sino uyu munsi wonyine nubundi biba bisa ngo mbese byatangiye ubwo rero mu byajyanye ko n'amagini barabivuga ko cyane ujye uvuga ko ari n'umuzimu ujye umanuka ahangaha ari amanuka umuzimu akarenga kaburimbo akajya pfyo ngiye mu bihoro cyane akaba amanukira ubundi yamanukiraga hano hamanuka umuzimu yego umuzimu umeze ute Nyabingi nyine urumva umukobwa mwiza muremure rwose ushinguye mujya mumubona ajya akunda kwamanuka rwose umuzimu
Umuzimu muzimu mukobwa mwiza w'inzobe muremure gose. Akabava hese uwo muzimu. Akoze kumanuka mwana hagati muri quartier. Eh. Akaba ateye intambwe ageze ari muri kaburimbo. Mhm. Ukabona arengeye pfira mu bihuru. Wabara mubonye uwo muzimu ku ruhande rwabonye. Wabubonye ryari? Byari ku mugoroba gose. Tubona umuntu ateye intambwe ahagaze hejuru hariya. Turebye umuntu arengeye. Turamubona. Mhm. Ubundi nabwo mpamvu kugira ngo arahari. Hari n'uwaje kuri moto. Avuye kuri moto yinjira muri tagisi isanzwe moto itishye barebye umuntu yinjiye muri tagisi baramubura bamubuze moto irashyira kunguka burundu yose iraka kugira asigaye ari karakasi yonyine niyo yasigaye yampaye nk'amaguru ubwo byagenda bite bazaza n'umuntu asengera ahangaha ndabona byo bikwiriye ibihe ko asengera bwose byo ubu nibwo gutangaza ubu kuva byatangiye none Iyo gutangaze ko nejo nejo bundi mwakonya mukagaruka wa muganise kugira ngo umuntu agonge icyo kintu kirimbure n'uburyo gikomeye na betiriho ni iki urumva atari ibintu by'ibigeragezo koko wowe watangara kuvuga ko nta muzimu uhari hano umuzimu koko unase uyu mukobwa mwamuza inkomoko ye oya tukunze kumubona agenda nawe ni nka cyorumwe mbese ujya koruka nawe ntimushobora kuvugana atera intambwe ukabona Wareba na umuntu arengeye ntumubone ukayibwo ahana arengeye Urakoze cyane Iyi manuka nyibonye mvuye Rwanda gise Nari ndi mu muhanda ndimo ndeba abakozi Mpagaze rero ikimara kuba rwose n'amaso nyine mbireba Bamwe mu baturage baravuga ngo ahano ngo hakunda kuba umuzimu w'umukobwa Sibuka ko ibintu byitiranye n'umuzimu cyangwa umushoferi yiruka Ntacyo mbiziho Ntacyo mbiziho kuko nubundi hari hatuye abaturage Niwo muzima haba niba ataba nange ntacyo mbizeho rwose. Nk'umuntu mukuru kandi umenyereye iby'umuhanda urabona nk'impanuka yabitewe n'iki? Iyi mpanuka rero uko nabyumvise nuko nanabibonye kuko biba ndi hafi yaho ngaho nta nubwo rwose yanirukanka kuko agonze borodire hariya ahita yurira agonga iriya kamera. Ariko ntabwo yanirukanka rwose kuko inyuma ye hari nini imodoka itwara ibishimbo. Ntabwo byaba ari uwo muzimu koko abaturage bavuga ewe ni nako bwa mbere nanjye mbonye ibingibi ahangaha niba ari umuzimu koko simbizi ariko nibwo bwa mbere nanayibonye nk'umuntu ugonze kamera mu muhanda ni igitangaza ko kuba arokotse n'imana ibintu mukuri rwose none bari kuvuga ko ari n'umupasiteri rero niba ari umuzimu wa mugani nibwo bwa mbere impanuka rwose nyibonye abasenga basenge Huko biratangaje rwose no kubavuye muri muzima biratangaje. Abasenga basenye kabisa. Ariko nago twabishye muri myumvire yuko yaba ari muzima. Oya nta nange siko mbibona. Ni impanuka kandi impanuka yabaye yabaye. Abasenga basenge. Papa wanjye bimeze bite? Bisaba. Na uremeranye n'aba baturage ko iyi mpanuka ndetse ngo hari na moto yahiriye hano irashira. Ko kubyaba biterwa n'umuzimu w'umukobwa bavuga ngo uri hano. Ntabwo mbyemera ntabwo mbyemera mu by'ukuri uyu mupasiteri twa turi kumwe mu kanya nta minota yari ishize icumi twa turi kumwe ubwo dutandukanye aje hano ku rusengero n'ubundi yaraje ku rusengero ubwo mu minota itarenze itanu bise numva bampamagaye ngo akoze impanuka ariko impanuka mbonye ukuntu imeze nanjye sinzi rwose birantangaje ariko ndashima imana kuko arokotse ari muzima kandi akaba atanakomeretse yaba mu mutwe cyangwa se ahandi hose sinzi ahubwo niba hari umuntu wenda wabashije kugira ikibazo urumva gusa ndabona nanjye impanuka ikomeye gusa nkabona ko ari ukuboko kw'imana ni imana imurokoye mu by'ukuri nibyo ntabwo umuntu yabura kubishimira imana Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda CCP irererene avuga ko iyi mpanuka ari impanuka nk'izindi zose ngo hazakurikizwa icyo ubwishingizi buteganya ku mpanuka zibaye mu muhanda imodoka ifite plaque RAD 120 Q yari itwawe n'uwitwa Nsengiyumva Jean Marie Vianney nk'uko wari ubivuze nyine ni impanuka yabaye ariko ihurirana nuko aho yayikoreye ari naho kamera yariri iyo tubajije uwayikoze atubwira yuko yikanze ikamyo hanyuma yikanze agana kuri borodire arayigonga
agonga bordire nuko nkuko ya yacurangutse ishyira amapina ajya hejuru Tije kuriteganya iki kubagonze ikamera bwo izi kamera zifite ubwishingizi tuceke ko amasiransi ari kigiye gukora cyangwa se uwagonze ubwo arabiryozwa Ubusanzwe muri case za accident yabi cyangwa se n'izindi zisanzwe ibyo imodoka yangije biterwa na siranse afite nyiri kinyabiziga ariko akenshi yo yangije ibintu umutungo ibikorwa remezo akenshi usanga assurance ibyishyura uko rero yagonze kamera ni nkuko yagonga poto ni nkuko yakwangiza n'ikindi gikorwa ushobora kugonga inzu ntaho y'accident itandukaniye n'izindi zose dusanzwe tuzi zisanzwe ziba abatwara ibinyabiziga basabwa kwitonda kugenda mu muhanda neza kuwukoresha neza biragaragara yuko uyu mugabo ashobora kuba yari afite speed nini ugereranyije urebye shoke yabayeho bivuze yuko ashobora kuba yirukankaga ubwo iperereza rizabigaragaza neza twereye abashoferi abakoresha umuhanda tubasaba kugenda neza mu muhanda kandi bakagendera ku mavuduko ku muvuduko ubaha umutekano ubwo twageragaho iyi mpanuka yabereye twasanze inzego z'umutekano polisi yakajije uburinzi ubucucike mu muhanda ari bwose harimo gukorwa akazi ko kuba bakweguriye imodoka harimo no gukorwa iperereza kugira ngo hamenyekane icyaba cyateye iyi mpanuka BTN TV bindi isura naringize ngo wa muzima araje BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi